Yes, reka dutangire mwe mwese mbifuriza ibihe byiza mwe mwese mudukurikirana kuri YouTube channel yacu hano hose TV. Uwe wakanze subscribe kuri YouTube channel yacu hano hose TV turagushimira cyane. Ndetse na utarayikanda iki nicyo giye kugira ngo ukande subscribe tujye tubana ku biganiro bigiye bitandukanye. Kuma highlight agiye atandukanye, kuma video agiye atandukanye, ku biganiro bigiye bitandukanye, kuma kuru agiye atandukanye, kuma breaking news agiye atandukanye. Waba uri muri hano mu gihugu cy'u Rwanda, waba uri hano muri Afrika, waba uri ku mugabane w'i Burayi, ku mugabane wa Amerika, ku mugabane wa Aziya ndetse n'indi migabane igiye itandukanye hano muri isi ya Rurema. Yes, reka tuzamuke rero na ma breaking news agiye atandukanye cyane cyane mu ikipe ya Rayon Sports. Turaza kugenda tubagezaho na ma highlight nkuko turimo kugenda dukorera muri zino video. Ikipe ya Rayon Sports yabashije kuba yagenda ikina imikino ya gicuti igiye itandukanye. Ba Yusef Ragpi, ba Jonathan Ifunga Ifasso, abo ba Majariwa, abo ba Joakim Ojera ndetse na ba Serumogo bagiye batandukanye, bamwe mu bakinnyi bashasha ikipe ya Rayon Sports yagiye igura muri imirikato, aho irimo kwitegura icyo bita Rayon Derby cyangwa se umunsi w'igikundiro. Izi ni breaking news ngiye kubabwira imuzi n'imuzingo amwe mu makuru yagiye atangazwa, ndetse nubwo twari tutabashije kuhita tuyakugezaho kuri update, ariko muri kano kanya ni kugira ngo ubashe kumenya amakuru ari mu ikipe yawe, mu ikipe ya Rayon Sports isinyishije abakinnyi bashasha, ndetse hari nabo igiye kwirukana babaye flop. Ubu ngubu mama vuga ati mutugiye kugaruka kuri bande, ariko hari umwe mu bakinnyi kuri radari zacu cyangwa se ku makuru twifitiye neza agera kuri hano Host TV babashije kuba bakwirukanwa bitewe n'ibyangombwa ndetse n'umusaruro mutoya mu ikipe ya Rayon Sports. Yes, reka tuzamuke rero n'uwo bita Karisha Rashid cyangwa se duhere kuri Karisha Rashid cyangwa mire kuri Eritier Nzinga Luvumbu. Karisha Rashid murayisi Kigali umu Mediater Eritier Nzinga Luvumbu. Yes, reka duhere kuri Eritier Nzinga Luvumbu, umwe mu bakinnyi beza cyane kuri nimero 10, umwe mu bakinnyi bahesheje ikipe ya Rayon Sports igikombe cy'amahoro muri phase retour ya championnat. Nuko ngo championnat ya 2022-2023 ubwo yagendaga igana ku musozo muri phase retour, nibwo Eritier Nzinga Luvumbu yasinye amasezerano mu ikipe ya Rayon Sports kugira ngo abashe kuba yayikinira, aho yagiye azana na bamwe mu bakinnyi bagiye batandukanye. Eritier Nzinga Luvumbu yabashe kuba yatanga umusaruro muri ikipe ya Rayon Sports ayihesha igikombe cy'amahoro. Murabyibuka neza cyane igitego cyatsinzwe na Eric Ngendahimana, yari ku ishoti rya Eritier Nzinga Luvumbu. Deka nanagerageze nkiremo ino video ndimo kubabwira Eritier Nzinga Luvumbu yagiye abasha kuvuga ati reka nkubite ishote umunyezamu wa w'ikipe ya PFC, ariko arawugarura nk'uko mubibona kuri ano mafushusho ndimo kugenda macishizamo. Uwo bita Eric Ngendahimana abasha kuba yasongamo igitego cyahesheje ikipe ya Sports insinzi, akaba ikabasha kuba yataha mu bareyo cyangwa se muri gikundiro yacu, gikundiro y'abanyarwanda, ikabasha kuba yatwara igikombe cy'amahoro. Murabyibuka neza cyane hari ya ihuye ku matara rwose, nubwo batabishyize ku matara ariko bakabishyira ku manywa. Ikipe ya Sports yabashije kuba yatsinda ikipe ya PFC inshuro ebyiri zikurikiranya, itwara igikombe cy'amahoro, ariko bigizwemo uruhare rukomeye cyane na Joakim Ojera, ndetse ku ishoti rikomeye cyane rya Eritier Nzinga Luvumbu babasha kuba batwara igikombe cy'amahoro. Ari nabyo biha ikipe ya Rayon Sports kuzashoboka mu mikino mpuzamahanga ya CAF Confederation Cup, ikaba kandi ari nayo kipe izabasha kubitahera mu majonjora cyangwa se aho ngaho bita mu mibyuko cyangwa se mu kiburamwaka cyangwa se muri garidiyeni, nkaho ikipe ya PFC izabasha kuba yahera. Ni ukuvuga ngo rero ibyo ngibyo biha ikipe ya Rayon Sports kuba izasohokera imikino mpuzamahanga ya CAF Confederation Cup, ikabasha kuba iri mu makipe 12 ahabwa respect ku mugabane wa Afurika wose, mu makipe 12 akomeye cyane. Ibyo rero niho ikipe ya Rayon Sports igomba kuba izasohokera igihugu, ndetse Eritier Nzinga Luvumbu akaba nawe yamaze gutereka umukono ku masezerano y'umwaka umwe mu ikipe ya Rayon Sports. Abariyo bose bakavuga ati you are welcome back mu ikipe ya Rayon Sports, ariko icyambere ni uko tuvuze tuti you are welcome back mu ikipe ya Rayon Sports Eritier Nzinga Luvumbu. Ni ukuvuga ngo rero uyu niwe umwe mu bakinnyi bakomeye cyane, nyuma y'uko ikipe ya Rayon Sports ivuze ati iyi Mediane, iyi kipe yacu reka twongeremo imbaraga nyinshi zigiye zitandukanye kugira ngo izabashe kwitwara neza. Eritier Nzinga Luvumbu yamaze gutereka umukoro ku masezerano y'umwaka umwe. Bamwe na bamwe mwagiye mutubwira tuti dukorere inkuru, mutubwire kare mu masaha ashize twagiye tubakorera inkuru za fani karabu zigiye zitandukanye. Murabyuka neza badukurikiranye
twaje tubabwira ko Fan Club imwe iyo bita gikundiro Lovers yabashe kubatanga imiliyoni n'ibihumbi 500 kugira ngo babashe kuba bakongera kuba batanga kubagura abandi bakinyi bagiye bakomeye bagiye batandukanye ubwo rero nuko ngo ukorero nibyo twaje na gato bateguza twaga tuti ikipe Sport igiye ko yasinya amasezerano n'izindi kipe n'asore ni n'umukinyi abandi bakinyi bagiye batandukanye Nuko ngo rero Eritsenzinga Luvumbu nta kindi kintu twarenzaho nuko yabanze kuba umukinyi wa Rayon Sport agomba kuzayifasha muri mwaka wa 2023-2024 wa shampiyona ndetse n'imikino mpuzamahanga ya CAF Confederation Cup. Yasereka tuzamuke rero nundi mukinyi nundi mukinyi w'Mediater ukomeye cyane umwe mu bakinyi beza b'ikipe y'igihugu Amavubi ndetse akaba yakinaga mu ikipe ya AS Kigali. Uyu nguyu bamwita Kalisa Rashid numwe mu bakinyi beza cyane baba Mediateri ikipe y'igihugu igenda yifashisha akaba yakenaga mu ikipe ya AS Kigali. Uyu Kalisa Rashid numwe mu Mediateri ikipe ya Sport ihisemo nyuma yuko bamwe mu bakinyi ikipe ya Rayon Sport yababuze uwo bita Bigirimana Abedi yabashe kuba yatera umugongo ikipe ya Rayon Sport akabasha kuba yakorekeza mu ikipe ya Police aho Bigirimana Abedi yagiye agora ikipe ya Rayon Sport kugira ngo ayisinyire amasezerano ariko ubuyobozi bwa Rayon Sport bwakomeje kuvuga ati reka tuganirize uwo bita Kalisa Rashid abase kuba yatereka umukono ku masezerano mu ikipe ya Rayon Sport. Nukwangoro Kalisa Rashid nukubango amaze kuba yatereka umukono ku masezerano y'imyaka 2 mu ikipe ya Rayon Sport abasha kuba yakinira iri ya Mediane ya Rayon Sport irimo uwo bita Majariwa ikaba ifite uwo bita Eric Ngenda y'Imana hari ya muha gati hari ya gasongo hakaba nuwo bita abo bande kwe Felix abo n'abandi bagiye batandukanye ndetse ufite Luvumbu hariya ukagira Yusef ukagira Impande zifite Joachim Ojera ukagira Charles Bale urumva ko iyo Mediane cyangwa se muhara mu kibuga mu hagati n'urutare ntakubeke kuba ngo ikipe ya Sport ndabona mu bushasenguzi bwanje nkoze Kalisa Rashid abashije kuba yatanga umusaruro mu ikipe ya Sport ikabasha kuba yagera kure hashoboka cyangwa se ikarenga aho yageze muri kimwe cya kane cyo muri CAF Confederation Cup. Yes ni kuvuga ngo rero uno mukinyi ubashije kuba yatereka umukono ku masezerano nukuvuga ngo aturutse mu ikipe ya AS Kigali umwe mu bakinyi rwose ubona ko batanga umusaruro mu ikipe y'igihugu Amavubi ni umukinyi w'ikipe y'igihugu Amavubi uturutse mu ikipe ya AS Kigali akaba amaze gusinya mu ikipe ya Rayon Sport. Yes nagutinda rero izi ni breaking news twa tuma tubakorera reka tuzamuke n'undi mukinyi hari umukinyi Rutahizamu ugomba kuba yasimburanwa n'uwo bita Charles Bale. Ikipe ya Sport iri mu biganiro n'undi mukinyi umwe. Undi mukinyi umwe umwe muri ba Rutahizamu bakomeye cyane muri Afurika. Uyu Rutahizamu ikipe ya Sport iri mu biganiro nawe turacyarimo gutohoza neza tumenye neza koko niba ibiganiro bimeze neza. Impamvu tubakoreza inkuru tubatwirinda kugira ngo tutabaha igihuha cyangwa se ngo tubabeshe cyangwa se ngo duce hirya hino tubabeshe. Nuko ngo ikipe ya Sport iri mu biganiro na Rutahizamu ugomba kujya asimbura n'uwo bita Charles Bale uri amugande waturutse mu ikipe bita Villa murayizi neza cyane n'umwe mu bakinyi nawe ugomba kuba yakompeta n'uwo Rutahizamu. Mbibutse neza ko kuri nimero 9 hakina uwo bita Musa Isenu n'umwe mu bakinyi nawe uzasoza amasezerano yo afite mu ikipe ya Sport ejo muri mu kwa mbere ubwo Amerikato ubwo iyi fazare ya shampiyona izabirangiye Musa Isenu azabashoza amasezerano afite mu ikipe ya Sport. Bamwe na bamwe mu bareyo tugenda tuganira cyangwa se mu bareyo bagenda bavuga ko Musa Isenu nta gacindisa amaguru usanga ibitego byinshi atsindisha imitwe ariko ejo bundi ku gitego yatsinze kuri bibiri Vitaro murabyuka neza cyane igitego cya kabiri niwagitsinze kuri passe ya Yusef ariko kugira ngo uzabone Musa Isenu yatsindishije igitego cy'akaguru ni mbarwa kabisa. Mwese mukurikirana imikino hano mu Rwanda cyangwa se mukurikirana abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport cyangwa se imikinire y'abakinnyi hano mu Rwanda mubona ko Musa Isenu ni umwe mu bakinnyi bakunda gutsindisha ibitego by'imitwe. Ubwo rero Musa Isenu nagihindutse mu kwa mbere arerekeza ahandi arekurwa n'ikipe ya Sport. Rutahizamu rero uri mu biganiro n'ikipe ya Sport bidatinze vuba ahangaha turaza kubatangariza umwe mu bakinnyi ikipe ya Sport igomba kongeramo muri squad. Mubyibuke neza ko
shampiyona izatangira ku itariki 18 ariko Kafu Confederation Cup ubyibuke neza ko ikipe ya Rayon Sports itazahera mu majonjora izahera izaza kuri raundi ya kabiri itazahera mu majonjora rwa ngo izaba igifite igihe cyo gushyiramo abandi bakinyi cyane cyane ko igura nigurisha ry'abakinyi hano mu Rwanda rizafunga ku itariki 28 z'ukwa 8 kandi shampiyona izaba yaratangiye ku itariki 18 z'ukwa 8. Yes, rero nagihindutse nkuko twatuma tugenda tubatangariza uyu Rutahizamu watangiye ibiganiro n'ikipe ya Rayon Sports bakirimo kunegosa bareba neza uwo bazazana bashobora kuzifashisha muri mu mikino mpuzamahanga akazajya hatana n'uwo bita Charles Bare nzamubatangariza vuba hanga deka rero ngende nsoreza kumwe mu bakinyi twifitiye neza cyane wari uri ku biro bya Rayon Sports ndetse ikipe ya Rayon Sports yatanga yasezereye ariko bitaraba official uyu mukinyi numwe mu bakinyi batarabona ibyangombwa byo gukorera mu Rwanda uyu mukinyi numwe mu bakinyi nabo ubona ko bategeze bakonveka abareyo yaba mu myitozo yaba mu mikino ya gicuti ibiri yose ishize numwe mu bakinyi batarabasha gukonveka ikipe abafana b'ikipe ya Rayon Sports cyangwa se abakunzi b'imikino hano mu Rwanda umwe mu bakinyi rero ikipe ya Rayon Sports igomba kuba yasezerera bamwita uwo bita Jonathan Ifunga Ifasso Jonathan Ifunga Ifasso kuri iki gicamunsi ku masaha y'isa tanu nibwo yabashije kuba yakwerekeza ku biro bya Rayon Sports ikipe ya Rayon Sports imubwira ko batazakomezanya ahubwo ikiburaro kugira ngo bamutangaze ku mugaragaro bamubwire ko barangizanyije agomba kwisubira iwabo mu gihugu cya Congo Jonathan Ifunga Ifasso numwe mu bakinyi baje batuzi ko byibura ashobora kuba yatanga umusaruro ariko ubuyobozi bwa Rayon Sports ndetse n'abakunzi ba Rayon Sports babona ko nta kintu ashoboye nta kintu arimo gutangaho umusaruro none binakubitira ko nta byangombwa afite byo kugira ngo abashe kuba yakinira ikipe ya Sports abashe kuba yakorera hano mu gihugu cy'u Rwanda uwo rero numwe mu bakinyi ntuza gutungurwa isaha n'isaha ushobora kuba yatangazwa ku mugaragaro n'ikipe ya Rayon Sports ikamutangaza ko atakiri umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sports ahubwo yashajanyije nawe nkuko mubona murabona ko bazanye uwo bita Rashid mukabona bazanye Eritse Nsinga Luvumbu kuri iriya myanya urumva Jonathan Ifunga Ifasso urumva nta mwanya ashobora kubonamo rwose dukurikije ukuntu twagiye tumubona ukabona ko nta musaruro yagiye atanga muri yaba mu myitozo yaba mu kintu ya gicuti igiye itandukanye ya ikipe ya Rayon Sports mbere y'uko ikina umukino wa Rayon Day kuvuga ngo uyu mukinyi ntagihindutse agomba kuba yasezererwa ubundi Rayon Sports igakomezanya n'abandi bakinyi bagiye batandukanye Yes, nguwo rero Jonathan Ifunga Ifasso bamwe na bamwe batangiye gutazira ko atawufunga nyine cyane cyane ko ari ifunga udafunga baro urumva ni ikibazo gikomeye cyane ntagihindutse ashobora kuba yatangazwa ku mugaragaro ariko ibyamugenzaga ku biro bya Rayon Sports byari kugira ngo atandukane n'ikipe ya Rayon Sports abashe kuba yakomereza ahandi cyane cyane ko batigeze mu nshima n'ibyangombwa kugira ngo abashe kuba yakorera hano mu gihugu cy'u Rwanda ntabyo afite ngayo rero amwe mu makuru wari ukwiye kuba wamenya muri kano kanya tugenda tunasoza muri kano kanya reka dusoreze ku gakuru ka nyuma dusoza neza cyane abakunzi ba Rayon Sports turabararikira ibiganiro bigiye bitandukanye yaba ari Rayon Day yaba ari ibiganiro bibanziriza Rayon Day mukomeze mwitegure mugura amatike Rayon Day izaba ikomeye cyane mukanda akanyenyeri 72 urwego yes mugura amatike hakiri kare ku wa gatandatu mutazasanga murimo kuzigura ku 2700 nyaboneka wasanga nkurikiye uri hano mu gihugu cy'u Rwanda ugasanga waravuye hanze ukabuje gukurikirana Rayon Day utaragura itike ukavuga ngo nzayigura ku wa gatandatu ugasanga uyiguze 10,000 cyangwa ihuse 2700 kandi akanyenyeri 72 urwego yes uyigurira itike kuri Rayon Day ubundi bindi bisobanuke reka nsoreze kuri aka kantu rero kanyuma tugende dusoza komeza witegure nagiye mbona mu mafani club agiye atandukanye hano ya Rayon Sports ni agiye atandukanye izo nabonye hari giye no kuvuka ikintu gikomeye cyane abashyushye rugamba nabonye baratoye abayobozi bagiye batandukanye abashyushye rugamba bitwaga abahuriga ariko nabonye baratoye abayobozi bagiye gukora udushya tudasanzwe ntuzatungurwe ntuzacikwe n'udushya tw'abashyushye rugamba ewana cyangwa se cyo ndakuraritse kabisa ndakuraritse kuri Rayon Day harimo ibintu bikomeye cyane ntuzabure kuri uyu munsi wa Rayon Day
reka nsoreze kumufatanya mikorwa cyangwa umuterankunga udufasha mu kuri hano hose TV uwo bita Mango 4G ni internet nziza cyane hano mu Rwanda ikora itanga service yo kugira ngo nawe uchatinge wa uploadinge ureba ama video ukora akazi kawe neza ku bintu bigiye bitandukanye internet yihuta ugakora akazi kawe neza ugachatinga ukavugana n'umuntu mubona video call iyo ni Mango 4G internet yihuta cyane hamagara 2550 ubundi babaza uti ko ndi nyamashake wenda n'urugero nabona Yesu mukadi ya Mango 4G nakoresha internet ya Mango 4G gute basure kumbuga nkoranyabaga zabo ni Mango 4G ubundi mu chatinge ubundi baguhe simu kadi y'ubuntu unababaza niba bakiri muri promotion baguhe na njiga 10 z'ubuntu ubundi na usharame ukoresha internet nziza cyane ya Mango 4G turi Mango 4G network wayase